Tugiye kubasuhuza abakurikiye YouTube channel yacu, aho tugiye kongera kubabwira ku byabaye mu gitaramo cya gospel cyitabiriwe n'ingeri zitandukanye, harimo abantu benshi bavuye hanze ndetse n'abandi bo muri iki gihugu bakomeye. Rwose cyitabiriwe cyane ku rwego rwo hejuru, ariko nubwo cyitabiriwe cyane cyane, kuko abaciciyemo nta gaciro bahawe. Nk'uko mubibona muri ino video, harimo ibyiciro bine: icya VVIP, icya kabiri cya VIP ndetse n'icya gatatu cya rubanda rugufi. Ariko si rubanda rugufi, ahubwo ni uko byari bihenze cyane, kuko abo nabo batanze 15,000, hakabamo n'abandi bantu baje kurebera ubuntu, aribo ngiye kugarukaho. Rwose abamaze bishyura 15,000 byabo bose bahangayitse, kuko bamaze kuhagera nta ntebe zihari. Nawe wibaze rwose igitaramo gikomeye kuriya, abantu bishyuye bakabura aho bicara. Ariko aho intebe zaziye zatinze, kuko bazirwaniye cyane, abadafite imbaraga ntibazibona, ndetse n'abari inyuma abagufi rwose bo ntibarebye, kuko ibyamamare byaririmbaga bose bagahaguruka, inyuma bakifashisha intebe, ariko nabo bikanga. Urumva abagufi bo bahuye n'uruva gusenya, kuko abatishyuye bo babirebye neza, kuko bo bari bisanzuye, bajyaga muri angle zo kureba neza. Ndetse n'ubwo bateje ikibazo, kuko n'umusekirite bari bagiye kurwana, abo twita ababouncer, bari barwanye. Ntibibagirwe gukora ibintu by'ubwenge byo gukora subscribe, ubundi ukazabona inkuru zacu ubwo tuyishyizeho. Tugiye kubasuhuza abakurikiye YouTube channel yacu, aho tugiye kongera kubabwira ku byabaye mu gitaramo cya gospel cyitabiriwe n'ingeri zitandukanye, harimo abantu benshi bavuye hanze ndetse n'abandi bo muri iki gihugu bakomeye. Rwose cyitabiriwe cyane ku rwego rwo hejuru, ariko nubwo cyitabiriwe cyanenzwe cyane, kuko abaciciyemo nta gaciro bahawe. Nk'uko mubibona muri ino video, harimo ibyiciro bine: icya mbere cya VVIP, icya kabiri cya VIP ndetse n'icya gatatu.